uzabona buri gihe umuntu agwa mu ikosa ryo gukunda gusa, ubu ukabona ibyo no gukunda ariko wadakunzwe kikaba ikibazo kuri we. Ntukizezwe cyangwa wemere ibyo bavuze n'amagambo ngo ubyine, uzizera ibikorwa gusa byabo byonyine. Ubuzima bwawe ko burya akenshi iyo uteze amaboko umuntu agufata nkaho umeze nk'inyonjo kuri we, hari ikintu bafasha inyonjore kuri we. Rero ahubwo werekane ko hari icyo ushoboye, hari icyo wakora. create your own life. Iri ni ijambo kugira ngo urusheho ntugapfe kwizera gusa ibyo abantu bakubwira. Jya wizera ibikorwa kandi jya wemera ibyo umuntu, jya wizera icyo umuntu akubwiye ariko ntugapfe kucyemera ngo uhindire ngo yamwumva ngo ya gahunda nzayikemura ejo ngo hari umuntu binyijeje. Uramwara tu. Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Mwiyerekwa ry'umushumba Reverend Mbabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi. Imana iramubwira ngo genda ubasuke amavuta ubuzima buhinduke nabo bahindura ubw'abandi. Ubumwe bw'Abera Ministries ntabwo ari idini, nta nubwo ari n'itorero, ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka. Buri muntu wese mu itorero abohejejwe muri byo. Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Amavuta akandagira amateka ni ijambo dukura mu gitabo cy'Abami ba kabiri ibice 4 umurongo wa 2, aho umubyeyi w'umupfakazi yari afite ideni bagiye kumutwarira abana. Aragenda asanga uwitwa umuhanuzi Elisa, aramubwira ati bagiye kumutwarira abana mbigenze gute? Elisa aramubaza ngo ufite iki mu rugo rwawe? Undi aramubwira ngo ntacyo mfite ngo keretse agaherezo gato k'amavuta. Aramubwira ngo nothing, I have nothing in my house unless the jug of oil. Aramubwira ngo genda utiri ibindi ukoresha ngo twatuye dusuzuguritse, ya mavuta make asuzuguritse niyo yatumye akandagira ideni arayishyura, byose bigenda neza. Icyo ufite, icyo ushoboye, icyo ubasha gukora, bwa buryo bwawe na yanze na bwa bwenge bwawe, icyo usuzuguye n'Imana igiye guhera yo kubakira amateka. Naho rero hafi ubusobanuro amavuta akandagira amateka, ubwiza bwawe, ukusa, ukureshya, icyo ushoboye, icyo ukora, uko ubigenza, aho uvuka, aho ukomoka, ibyo wita ibisuzuguye nibyo Imana igiye kuzakoresha kugira ngo ubashe kugera ku ntego yawe. Amen. Ikaze mwese mukurikiye Ubumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Nibyo koko burahinduka, cyane cyane iyo wumvise amagambo meza kandi ukayakurikiza, bihindura ubuzima bwo mu mwuka ndetse bigahindura n'ubuzima bwo mu mubiri, bikagendana. Amugani wa rya jambo ngo roho nzima mu mubiri muzima, biba bigomba kugendana nta gisiga ikindi. Ni byiza cyane. Ariko dukomeje kubashimira mwebwe mwese mwakoze subscribe ku Ubumwe bw'Abera Ministries, no kwagura ivugabutumwa ndetse n'umurimo w'Imana. Mwarakoze cyane. Amazina yanjye ni Jerry nk'uko bisanzwe. Ndagarutse ndi kumwe na mushumba wambaye neza. Mushumba, Imana iguhe umugisha. amen amen. Iryo jambo nariherukaga kera bari bararyihoreye. yego yego, wambaye neza pe. Murakoze. Ni byiza cyane. Uyu munsi turagarutse n'ubundi, uyu munsi muri kino cyumweru nk'uko wabitubwiye, ku bintu by'ubwenge gusa. Turi muri cyazo, turimo kongera gukarishya ubwenge kugira ngo tugaruke turebe ibintu by'ingenzi, ibintu byahindura ubuzima, imitekerereze, imibereho, ukagira ibyo witondera. Tumaze iminsi tubasobanurira ibintu umuntu abona asinziriye ari kurota nijoro, ubu noneho ni ukurikanura n'amaso y'umubiri ugakanura. Kandi nzi ko aya magambo azahindura ubuzima pe. Yego, ku bantu bayumva bazahinduka kandi bagere ku nsinzi rwose. Nabundi ndakwakiriye. Urakoze cyane. Uyu munsi ndashaka kubwira abantu ibintu 6 ugomba gukora mu buzima bigatuma umuntu wese akugirira icyizere.
n'uwakwanga utagukunda ati kanaka nubwo ntamukunda ariko shana umugabo kuko buryo ntabwo uzakundwa na bose, ntabwo uri amafaranga. hari ikintu bita icyizere, n'ubundi tukigarukeho. Icyizere ni ubuzima. Hari icyizere haba hari n'amafaranga, kuko ntawaguha akazi atagufitiye icyizere, ntawaguha ibikoresho bye atagufitiye icyizere, ntawagutekereza kugira ngo akugirire neza atagufitiye icyizere, ntawaguha konekisiyo atagufitiye icyizere. Ahantu harimo icyizere rero, n'uburyo nakibona n'uburyo nacyongera, ndicara burya ngatega amatwi. Bashobora kukwemera nubwo batagukunda. Yego, ati kanaka shana ubwo burya tumurwanya, ariko ni umugabo. Ikintu cya mbere ku badukuriye urubuga rwa minisitiri, turabasaba ko iki kiganiro umuntu akwiye kucyumva akakirangiza, kandi ibintu kiba kitari kirekire cyane. niyo cyana kirekire, ibintu n'iby'ubwenge bikubaka, biba bigomba kuko buriya kwicara nkabitekereza, nkabitegura, nkabisengera, nkabizana, si uko nyoye ko nagusobanurira inzozi, ariko tuzahora turota. Tugomba no gutekereza icyo gukora. So rero muri ibintu bitandatu, icya mbere, ikintu cyose gisaba igihe. The good things take time. Ibintu byiza byose bifata akanya. Wihutiraho, wivuga ngo kanaka yahembwa ye. nawe uranduviye koko rwose kanaka umuzanye gute? Njye nshatse kuvuga ko ikintu cyose gifata igihe. Ikintu cyiza cyose gifata igihe, kigutwara umwanya. Kandi abantu ntibashaka gutinda kuri uwo mwanya. Intambwe ya mbere cyangwa se ibyaguhindura ibintu 5, jya umenya ko icyiza cyose kigutwara igihe. The good things kugira ngo kibe cyiza gifata igihe cyane. Rero no muri salon de coiffure umuntu kogosha ngo ni gugucisha mu cyaha hafi ntabashwe usanga bigize, ariko ari ukwitwarira umwanya, agakurikirana, akareba, agacisha, agatambara, akabona ko agize, mbega ukabona ko aguhaye mu mwanya. Yego, atabikozeho ubuhubu. Hano usanga ikintu kugira ngo urumva ngo sinshaka gutinda ngo dukore uko vuba wakwitonza, ukabanza ukamenya n'uwo ndiwe, vuba uraza kumenya ndinde. The good things always take time. Ibintu byiza byose bifata igihe. Nibyo, ntabwo wabona lisansi utararangije secondaire na primaire. Kandi undebere, primaire ni imyaka ingahe? 6. Secondaire ni ingahe? Kaminuza 3. Banga ko wagiye ugarura kuri niko numvise. Kuri 4. Masters ni ingahe zigira ngo? Ni 2. Urumva kandi urumva udafite ya primaire y'6 na secondaire 3, ahugero ukabona diplome y'ikirenga y'igusaba imyaka ingahe? 2. Ariko iyi 2 ntishobora kuba hatarabanje ya 12 kongeraho indi 16. Urumva ko bigenda bitegurwa gake, ariko batikana kandi abaye afite masters mu myaka 2, mu gihe primaire 3 nta na diplome banaguha n'ikintu banaguhereza, ukajya muri secondaire. So uvuga ngo icyiza cyose uzakenera kizagufata igihe, nawe ugiharanire, kandi uwo muri uzakigeraho. Ntiwatera ibishyimbo ngo bucye usoroma. Habaho igihe. Yaravuze ngo n'amagambo agaragara mu gitabo kimwe cya Yakobo mu Rwanda yakubandikiye abakristo, aravuga ngo murebe mu gihe cyo kwa Yobu, ngo umuhinzi ngo ahinga imbuto, ngo atera imbuto mu butaka, arindira imvura y'itumba n'imvura y'umuhindo. Aravuga ngo hari ibyo ukora ugategereza. Icyiza cyose gitwara igihe. Kuba kumvise ikintu cya kabiri, nuhora usaba abantu kukuzira mu buzima, ukabinginga. If you beg someone to come in your life, ubinginga ntibazigera bahaza, ahubwo bazaza baje gusenya n'ubwo wari ufite. Niwe wabihamagariye. Wisaba umuntu kwinjira, wowe banaka kunazinjira mu byawe. Igirira icyizere, umva ko wabikora wenyine. Nabona ari ngombwa araza, ariko ubona atari ngombwa akora ibyo ushoboye. Kuki wumva wakora uri team yego, kuba turabizi ko union fait la force. Ubwo no kuvuga ubumwe bukora imbaraga. Ariko igihe adahari
bakosita beg nukusabiriza cyangwa wankunze waje mu buzima rererere umuntu akamara ukwezi atakwandikira ukamwihomaho kandi ntagusubize yasoma ukabona yasomye ntanagusubize ko uyu munsi umuntu asigaye anasoma ntubimenye cyane hari uburyo bwo kugira ngo utabimenya ugahora ubeginga ya please kwa muganga iryo rikujya uvanamo se ko haje ubuhanga badapfa kurivanamo usake neza igihe cyose uzahora usabiriza abantu kuza mu buzima bwawe ntabyo uzigera ubona ahubwo bazaza baje gusembya usigaranye igirira icyizere kuba ufite Yesu birahagije igirira icyizere kagira umwuka wera kagira amaboko kaburi muzima ntambwe bamvise hindura ubuzima ibintu ugomba gukora ubuzima bwawe bugahinduka bivuga ngo umugabo ngo ntabwo ngo ndi ngame posho shaka ko nawe ubona iposho utasabye umugabo hinga ubuzima bwawe ko burya akenshi iyo uteze amaboko umuntu agufata nkaho umeze nk'inyonjo kuri we hari ikintu bafasha inyonjore kuri we rero ahubwo werekane ko hari icyo ushoboye hari icyo wakora create your own life biragaruka kuri rya jambo twabonye ariko naho ndashaka kubakiriye ndifuza ko societe yose y'abarundi y'abanyarwanda bumva ikinyarwanda bose n'abakurikira ubumwe bw'abera ubuzima buhinduka ku buryo umuntu akureba uzareberega burya nkwereke iyo umuntu aguha ntaguha icyo ushaka aguha icyo abonye icyo ushaka niwe ukigenera iyo umuntu aguha icyo abonye icyo abonye nanashoboye icyo ushaka niwe uzakigurira niba tuvuge nk'uburi nk'umwana mu rugo wambwira ngo ukeneye inkoko reka uri iwawe se urayiha kuko uyikeneye urabizi neza ko hari inkoko ukeneye ariko ntabwo ari ifi ntabwo ari ndaguha dodo si isambaza wowe in your heart uzi icyo ukeneye nyibukije ahantu mbonye indagara ziryoshye urabizi ibyo ukeneye none ako kantu urakumvise yego tuvuge ubu iwanjye gewe ariko ino gutahaba ukeneye kurya ubugari urambwira ko ndi muteka reka nusanga se madamu yapanze akawunga none se ndajya guhindura iby'ibyo wawe nyine ndafata ibyo uraryumvise ni ukuvuga ngo icyiza ushaka kugeraho urakiha wowe uracyihahira ubundi azaguha icyo ukeneye ntazaguha icyo abona kiri ngombwa birongera bigaruke kuri rya jambo create your life abyumvise ariko buriya ubuzima ushaka kubamo buremewe wowe ubwawe mbese kano kajambo iyo ni intambwe ikomeye ya kabiri kandi umuntu ayumva ayishyire mu mutwe we ibubu nziza ibaze nziza akantu keza nikresi nziza isaha nziza imodoka nziza wumva ushaka inzu ubuzima bwiza ishuri ry'umwana ni wowe ubwawe uzabigena undi azakugenera icyo yumva ategereje arivaje ntabwo azizi ibyadutse azaguha ibyamaze second hand uzasubiza iki umugati uryoshye n'ubwo uwukunze azaguha muri karitsiye wo muri botike we baba bashyizeho amakaravu n'iki byose ntacyo uri burenga umugati wo kuri botike urakatsindwa ujyana uzi ko ari umugati ukumvamo omo ukumvamo urusenda ukumvamo araho nogeze kugenda mbona harimo n'amahurunguru ndapfa ndahurira urumva ibi tuvuze ngo icyiza umutima wawe ushaka haranira kukiha kuko undi azaguha icyo ashoboye ashaka kandi nta mpaka uzajya zitera ute noneho ngaho buri iwanyu mvuga nti bateke batogose inyama uravuga ngo nkunda izikaranze urazikunda iwanjye cyangwa urajya aho zikaranze you have to create your life amen intambwe ikindi kintu mu buzima ugomba gukora ntukizere cyangwa ngo wemere amagambo yabo uzizere ibikorwa gusa amagambo yumva ariko ntuyizere ntuzizere amagambo reka nkubaze yego ifite uko bavuga ngo tukuri hehe inyuma umushinga tukuri hehe inyuma turagushyigikiye undi inyuma urampushinga nyine sibyo bya bindi se the fire you push me rero aho Imana itigenza kujya imbere
umuntu watandi inyuma bagombye kujya ku ruhande uvuga ngo rero buri gihe abona bikaza ntukizezwe cyangwa wemere ibyo bavuze n'amagambo ngo ubyine uzizera ibikorwa gusa byabo byonyine vuga uti nabyumvise ariko burya hari isomo rimwe nakunze bavuga ngo nzizera ibyo umbwira ariko sinzemera ibyo umbwira nzizera ibyo umbwira ariko sinzabyemera kurumva ubwenge n'inshoberamahanga nayo nzizera ko uravuze ngo nzasimbuka iyi nzu kuko bimbwiye ndabyizeye ariko ntabyo nemeye kuko ntiwayisimbutse ngo ndebe kumbwira ngo urankunda ndabyizeye ariko simbyemeye nta gikorwa nabonye urakabyara ntiwanyumvise ariko yego urambwiye uti nzaza nzane nguhe kamera ndabyizeye ariko simbyemeye kuko ntayo ndabona niyo gahunda you get a point wambuse ashaka kubwira ariko ati ndagukunda umugore wanjye n'ukuri tuzatandukanwa n'urupfu cyizere ariko ntubyemere ko ntihaze ikibazo akakubwira ahubwo ati ubundi nagushatse gute nari nayobye byaje gute ubundi nijye wakakwemeye akubwira ibintu ube disappointed cyane njye se siko ntunguye ati n'uyu nguyu se burya mu ntambwe ituma ushobora kugera ku kintu umuntu nakubwira ikintu Jerry uzacyemere uzakizere ariko ntuzagire gute sinzacyemera uzacyemera ibitego gute nguhe urugero se ushobora kugira amafaranga kuri konti kuri mobile money connection ikabura ukabura urayafite ariko urajya kwandika ngo network busy cyangwa unavailable ngo down external system down kandi nayandi nayawe hari uyakwambuye ariko ntushobora kuyaccessinga kubera internet yawe urumva rero umuntu muzima wizera ibyo akubwiye ariko ntugapfe kwemera ko cyavuze ntiwakibona hehe mu ntoki zawe ya mahame ndayagira burya ariko akantu wari ukazi niyo mpamvu ujya ubona mu nyine ubona ubuzima nyine reka buriya ukuntu ahantu hari ibitabo bicecetse bitavuga burya inzu y'ibitabo nshobora kutabwira umuntu byiza cyane hari abantu bajya bambwira ati ariko nta mugabo ni umuhanga I can believe you but I can't trust you ibyo wambwiye ndabyemera ndabyizera ariko ntabwo ndi bugire gute ndabyemere nabibonye wapi umuntu ashobora gusinyira sheke ashobora gusinyira sheke wajya kuri banki ati ntizigamiye oya nazigamiye nta kibazo yego ariko ntuyabonye network bya bindi twaze tuvuga ushaka gusinyira arayiguha ariko ntaguha amafaranga utakaye mu mazi jya wizera icyo ufite jya wemera icyo ufite mu ntoki buriya nubwo museka ya ntumwa yitwa Toma agenda yemera reka reka yazutse ate kuva naba hose ndabona umuntu wazutse imihini nk'iriya n'imisumari ati ngenda byemera nkoze mu nkovu nkozane nkore mu nkovu ndore nyamara uriya mugabo tumugaruke afite ukuri nshingiye ku biboko nshingiye ku nkoni nshingiye ku misumari umva icyansekeje niwe wenyine mu ntumwa waburaga abandi bose bari bahari sinzi ahantu yari yatabanyije bose asanga inkuru yabaye kimomo barabimubwira bati urabizi ati we ati mwigishwa yazutse ati reka ati wa undi babishe nirebera ndeba gutya bakanamujomba mu rubavu amazi ati muzane ati ninashyira mu rutoki ntabwo biri bukunde rwose nibyo iri ni ijambo kugira ngo urusheho ntugapfe kwizera gusa ibyo abantu bakubwira jya wizera ibikorwa kandi jya wemera ibyo umuntu jya wizera icyo umuntu akubwiye ariko ntugapfe kucyemera ngo uhindire ngo yumva ngo ya gahunda nzayikemura ejo ngo hari umuntu ubinyijeje uramwara tu natabikora ashobora kutabikora kuko atabiha agaciro ashobora kutabikora kuko atabishoboye ashobora kutabikora kuko nawe ari umuntu izo mpamvu zose zirashoboka kandi ziba zibaho
abantu barabyumva barabizi bagiye bahura na situwasiyo yo gutenguhwa bitewe no kwemera iby'abantu bijeje batabifite mu biganza kubera iki babahaye icyizere cyabo cyose. Ugasanga n'uwo muntu nta nubwo atabikoze kuko afite ubwo bugome, ahubwo rimwe na rimwe mu bantu ntitushobora byose, ni Imana ishobora byose. Yenda nawe yatengushywe, yenda nawe ntitugorane, yenda nabyo yatekerezaga byamunaniye, ugasanga rimwe hajemo za mpaka. Ariko aya magambo nuyamenya azakurinda ibyo byose byo kwimariramo muri buri kintu cyose. Ubundi intego no kwirezerva, gira aho ugarukira, gira utuntu wubaka kugira ngo nibiramuka binahindutse ntibikugireho ingaruka nk'izo byakakugizeho. Wagize ute? Wagiyemo wese za nyiramubande za eko zisakuza iruhande rwawe. Ikindi hari ijambo nakubwiye bwa mbere ku ntambwe ya mbere bivuga ngo ibyiza byose bifata igihe, murabyibuka. Iya kane igiye kukubwira ngo intambwe ku ntambwe, umunsi ku munsi, step by step, day by day. Ntukihutishe igihe uzakihutisha mu mutwe ariko ntikizihuta ku isaha. Gake gendana Imana ngo witwa Sara yarasetse mu myaka 90 na 70 ntango uzabyara ati reka raseka bamareka ngusetse ikiza ngo sinsetse darega mwananiye kumpa umwana nkijya mu mihango ndashaje bererere muzehe nuko yewe tuzagumana Ishimayeli. Yes, Imana amubwira ngo mu gihe cyashyizweho mbese yakinanira Imana mu buryo bwiza bwo kwirinda no guhagarara no kugera ku nsinzi utawaje kuba umusazi. Intambwe ku ntambwe, umunsi ku munsi, ugendane n'igihe, step by step, day by day, ukora utuntu twawe bijyanye n'igihe n'imbaraga zawe buri petit à petit l'oiseau fait son gake gake inyoni yubaka icyari cyayo igenda izana katsi ishyiraho, izana katsi ishyiraho. Mu by'ukuri icyari abantu nimba bajya hari uwabonye icyari kiba gitanaze kandi kiba cyarubatswe n'akatsi kamwe kamwe bifata igihe, ariko wareba rizati gasanga kandi ntiyatera igi itaruzuza icyari. Ntibibaho. Imenya igihe cyo gutera ikabimenya mbere ikabibara, ariko ndebera inkoko ntimenya icyari yo irita aho ngaho, ariko iyo ushyiriyeho icyari izateramo ukajyanayo ntizamenyera. Ariko inyoni kuko itazi ko hari uyitaho, itazi ko hari uyireba, iyo irabimenya ikabibara. So ikintu cya kane kizagufasha guhagarara iri jambo ryumva intambwe ku ntambwe, umunsi ku wundi. Aho gutera intambwe 10 ziri nk'amakosa, uzatera intambwe imwe yonyine ihagije. Intambwe ku ntambwe, umunsi ugende ku byawe utitaye ku by'abandi n'igihe bafashe babikora. Urimo urabyumva? Ndabyumva cyane cyane cyane. Erega iyo ugenda urangariye iby'abandi ibyawe urabyibuka, ibyawe urabyibagirwa, wishinga bya bindi byawe bikamera kwa. Yes, ngaho amagambo. Turi ku ishuri, turi ku ishuri tuzasohoka dufite PhD. Tekereza ibi byose ubu turagira ngo the dreams comes true, turagira ngo zizahinduka ukuri. Ibi byose tuvuga batagira ngo twibagiwe ko turi mu nzozi, ahubwo ni cya gisubizo ku cy'inzozi urota zidasohora nziza. Si uko zidasohora, ahubwo no utarabigizemo uruhare, kuko hari ibyo wubatsemo uyubakamo ibintu bidashoboka. Yego, sinabwe ngo icyiza cyose uracyishakira. Yego. Rero intambwe ya 5, all you need is to believe in yourself. Ibyo ukeneye byose biri muri wowe, cyizerere muri wowe.
muri wowe ubwawe all the best you need, buri cyiza cyose ukeneye banza muri wowe ukizere mu gikoreremo hano utakaza icyizere sege nabishobora se ukabona umuntu avuze ijambo ngiye kuvuga ribi hano ntago warimenya ndarimenya ari uko rivuze yewe reka mpfe kugerageza iryo jambo abadayimoni bararikunda agiye gupfa ntahagaze ntashikamye ku cyo agiye gupfa kugira gute kugerageza irya kabiri reka mperekeza abandi biriya ntibindeba ubwa mbere ugiye gukora uvumye ibyo bintu byawe ko dukoresha akanwa n'imvugo mwana wa ugiye ku ishuri ubwo ugiye guherekeza abandi uzazana 0 ubwo ugiye guhamagara abahungu umwana agafata ivarisi umutongere umwohereje abadayimoni nuko azazana 0 aho mguti mwana wanjye uzagenda ugira amahirwe uzatera imbere uzige uzirinde tukuri inyuma ahubwo agiye umutongere ndabazi tubwo mugiye kuzana abana abazazana hari impamvu yo kutabazana kuko hari uko birinda rega kenshi ubwira umuntu ikintu ukaba mwibutse icyo yibagiwe ukaba umuhaye uburyo bwo ngenzi umugabo umwe umugore yaramubwiye ati ngiye wa mugabo wanjye ati n'ubundi ndawe yiziye usubiye muri babagore bawe umugabo aramara batari ko madagumye nyibutse ibyo nibagiwe ati nyibutsa gato n'ubundi ntahakare ukambwira nabi urakoze kunyibutsa akajya kata hahandi nyine ko ntabwo ufite ngo reka mpfe kugerageza mpfe kubikora wapfuye arakora ngo ubundi ndabizi yasa amahirwe yanjye n'ubundi bije kugira ngo perimi ndayizana ngo wacu usara umuntu ugira ubuzima gupfa nyine urase wapfuye arakora reka ngerageze simbizi nzarubara nk'abarutse yewe ntawamenya bose ndi kwa kana karo wizo hava yewe ubwo bukwe se nageze mbugira ari njye baharateruye ari nyoko baharamuteruye yewe ibintu si ibyacu kutamenya agaciro k'icyo uvuga icyiza ushaka kizerere muri wowe unacyatureho amagambo meza cyane bijya kugira ngo zigende ukore ngiye gukora nibyanga wongera ukora ibindi wongere kore kandi nuramo kuhombye uvuga uti nizisomo sinzongera all good things the best you need in your life believe sir witongera abana bagiye kwiga witongera ngo bagiye kujya kurunguruka ujye ceceka ngo reka mpfe korora inkoko ndeye ko ugiye gupfa nyine zirapfa kuko niko wavuze nawe uwapfuye se undi ntiyorora ibipfa nyine agaca karamo umukwabo niyo hatazaza n'umusinziro kwitonda cyane cyangwa ngo umenye ibintu byinshi dore ingorane abantu bahura n'ijambo ryabo cyo kuri kubwira ingorane bishyiramo n'ijambo rya 6 kandi umbabarira ubyumve mbwira ari wasanga nanjye njya ndigwamo uzabona buri gihe umuntu agwa mu ikosa ryo gukunda gusa ubu ukabona ibyo no gukunda ariko wadakunzwe kikaba ikibazo kuri we iri jambo ntabwo rimwe ryumva kandi njya numva bavuga ngo gukunda ni byiza ariko gukundwa bikarushaho ikibazo urakunda cyane buri gihe bikazakuviramo ikibazo kuko we ntukunzwe wanabimenye kuko nuramuka uguye muri urwo rukundo rwabo rw'abantu kwitanga gutya ahabaye akanaka nahabonetse byageze mbega ukaboneka nk'uko umuyaga uboneka mu kirere ikintu nabonye kitabura mu kirere burya ikintu kitabura mu muhanda w'ivumbi mu muhanda w'ibitaka ni ivumbi yego rata kitabura mu nyanja ni iki ni amazi kitabura mu rutoki ni amakoma ugasanga umuntu
ahantu hose yahagaragaye ayiwe data we ariko we ntihagire ugaragara mu bye bikazamubera ikibazo. habaye iki yagiyeyo yitanze yatanze urukundo rwinshi kandi abaruha bari koganizinga urukundo yaberetse. Ikibazo cy'abantu bamwe barakunda cyane akibagiza ko akora kumvuza nakosa. Rero ibintu bitandatu mu buzima gukunda ni byiza vraiment cyane, ariko gerageza nawe ukundwa. Igihe buriya nta nshuti nziza uzabona nk'umuryango wawe, umugore wawe, umwana wawe. Ugasanga nk'umudamu yaburiye umwanya umugabo uvuga aha ngaha spread shower barerere bararya barya mu rusengero bagahamagaye hari anniversaire y'abana picnic be ukabona umuntu hari comme un papillon akanyugunyugu ni butterfly. Nibyo cyane, nibyo turi kubona hanze. Arahindaye aragira gute? Arahinda niko wa mukozi we papa w'abana yariye, ese abana baryamye? Ni inshingano zawe kuri ibyo wabikora rimwe, ariko se kabiri, gatatu, kane, gatanu. Aha ni wa mugabo we yumva yakemura ikibazo cyaho yavutse kuruta uwo bashakanye. Igihe cyose wimye igihe urugo rwawe, wimye igihe uwukunda ukagiha abandi, uba ukabije kwerekana ko ukunze kuruta uko ukunda uzagukunda igihe kirekire. Imbuto nziza y'urukundo ibibe mu bana bawe, kuko nibo bazagusajisha ushaje bakwiteho, bibuka ibyiza wabakoreye. Ariko se abandi ko birangirira hariya se ati kanabwo adahari ntago biryoha, ukumva ukagira ngo ukumva nawe wahiyerega ukana kakirira kitarimo ntigishyuha. Komera uri DJ abantu twigire kuri aya magambo mvuga. Hari n'umuntu usanga ndabizi abarokore baraza kunyumva neza cyangwa nabi, it's depend on you. Nje cyanjye mpagaza handi kuvuga amasengesho ku cyumweru urimo, ku wa mbere urimo, ku wa kabiri urimo, aya saa yine urimo, aya saa tanu urimo, ay'abagore urimo, ay'urubyiruko urimo, aha naho urimo. Ukibaza mu minsi 7 yose ni iminsi ngahe wigeneye yo kwitekerezaho no kwikorera no gukora urugo rwawe? Imana dusaba iminsi ngahe? Icyumba cyahano yakigiyemo se ko banafunze isengero, kare kantu kari sawa abantu hari reka dasindi kumwe nawe mbabarira cyane. Reka tuvugira anga ku wa mbere yagiye mu cyumba, ku wa kabiri yagiye ahandi, ku wa gatatu yagiye ahandi, ku wa kane yagiye ahandi, ku cyumweru yagiye ahandi, ku wa mbere ku icyumweru akiburira umwanya wo kwiyitaho no kwita ku rugo rwe no kwita ku bantu be no kwita ku bikorwa bye bwite. Kandi Paulo yaravuze ngo abantu birirwa base ngo bakazitereyemo. Urumva uno muntu agaragaje ko ikibazo ari gukunda cyane, nyamara amaherezo arakora ryari, aramesa ryari, aritaho ryari, gagiye kumva ko Imana ivuga. Nabateguje ngo mwitonde mu minsi iri imbere muzumva ikiganiro inzozi zerekana ko ufite amasezerano y'amahuri. Turabitegereje cyane. Naye abantu bakubeshye azitegura zirimo ziraza nyuma y'ibiganiro. Yego, gukunda ni byiza, kunda abantu, ariko nawe igira umwanya wo kwikunda no kwitekereza, kwiyitaho nawe ubwawe. Yego, ngira ngo urabyumva kuri aya magambo. Sinzi rero niba wabyumviseho, niba ari icyo mbaza kuri ibi byose. Nabyumviseho, wakora summary kugira ngo abantu babibyumve. Ikintu cya mbere, icyiza cyose gifata umwanya. Kabiri, nuhora winginga abantu ko baza mu buzima bwawe, uzashiduka batajemo kukugira neza ko baje kwinginga. Ntugahore wingingira abantu kuza mu buzima bwawe, uwo Imana yapanze azazamo. Ntukizere. Gatatu, ntukizere amagambo yabo gusa, ahubwo ujye wizera ibikorwa byiza. Cyakane, jimenya ko ikintu cyose gira intambwe ku ntambwe ndetse no munsi ku munsi ukagera ku ntsinzi. Cya gatanu, ikintu cyose wifuza ukizerera mu buzima bwawe kandi ukigereho. Icya gatandatu, ntukabe wo gukunda gusa
ngo wowe ure gukundwa. Igihe umuryango wawe, igihe abana bawe, igihe inshuti yawe. Ko buriya Jerry nubwo navuze ngo ni samari ngiye kuvuga, ariko hari ikintu nkwiye kubwira. Ariko uzi guha abandi igihe ariko wabakenera bo ntibakiguhe, birababaza. inshuti nyayo ni guha igihe ari uko umukeneye, atari uko igifite. niyo atagifite aravuga ati sore ndahuze ariko mu kanya ndaza, ahubwo hari uguha igihe ari uko akibonye cyangwa akanakwihorera. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Muhaye muronke ni kumwe Gwabera Ministries. Imana ibaha umugisha, turacyari kumwe.